Yes, reka nizere ko umeze neza afite umuvandimwe wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi muri ibi biganiro byacu. Nge nitwa Prince Robert umuhungu w'Imana n'abanyarwanda aho uherereye hose ukomeze kugwe neza kandi ukomeze umere neza natwe tumeze neza. Nakiriye kuri kamera Evangeliste Celeste tuje mu gice cya kabiri cy'ikiganiro cyacu twari twarabasezeranije. Tugiye kuganira iki na kiri kintu tugiye kuganira. Tugiye kurebera hamwe umuntu wamaze kumenya ko Yesu yaje akwiye kumenya gute ko azagaruka, ariko mbere y'uko agaruka ese azamusanga n'iki, ni ibihe bintu biri fondamental akwiye kuba afite azi by'ingenzi. Celeste waramutse neza. Uraho neza muvandimwe wanjye Robert. Yesu ashimwe. Mwene data muri Kristo Yesu. Amen amen. Uwo nkunda rwose. Dusangiye amakuba n'ibyago no gucungurwa rwose pe n'amahoro biba uri inshuti y'umusaraba. Amen amen. Ya amakuru ndameze neza ndashimye Imana. Dusuhuje abadukurikiye yaba kuri The Cure TV yaba kuri Yada TV mwese mugire umugisha w'Imana. Aha niho Celeste akorera umurimo w'Imana. Reka mbabwire ngo munyarukireyo mukore sabone kugira ngo mujye mukurikira ibiganiro bye byinshi bigiye bitandukanye by'ubutumwa bwiza Yesu Kristo. Rwose dushyira imbere y'Imana ubundi tuganire. Dusenge data mu izina rya Kristo Yesu. Haleluya. Turagushimiye kujya uduha iyi privilege mwami yo kugira ngo tuvuge ibyawe. Yego. Kandi mwami turagushimiye ko wanaduhaye n'izi platform. Erega mwami byari bigoye mu gihe cyatubanjirije no kubona uburyo umuntu avuga ubutumwa bwiza. Ariko noneho turagushimiye yuko waduhaye n'iyi platform mwami kugira ngo tubwire abumva. Maze nawe ukize abushaka. Yego. Icyubahiro cyose ni kuzo no guhimbazwa n'ibi byawe mwana. Uyu munsi tugiye kuvuga yego ikintu kiri ku mutima wawe. Mwami ndakunyize kugira ngo uduhe ubwenge no guhishurirwa maze bituma abo tubwira bakumenya ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Sister, hari ikibazo numva nshaka ko duheraho. Nizihe nuza fondasiyo ebyiri. Donc umuntu wese wizera Yesu kwa umwami n'umukiza akwiye kuba ari fonde kuri zo ku buryo avuga ati Yesu azagaruka ariko azasanga nubatse kuri ibi bintu. Urakoze. Ndagira ngo icyo kibazo ngisubize nkoresheje doctrine ebyiri. Yego. Umuntu wese wakijijwe by'ukuri abafite mu mutima we. Yego. Nusanga ufite imwe nabyo si bibi kuba waba ufite imwe ariko uraba ukwiriye kwiga niyo ya kabiri. Yego. Nayo ukayimenya. Nusanga uzifite zombi dufatanye guhimbaza Imana. Ntabwo mvuga ibyanjye, ndavuga izo doctrine uko ari ebyiri Yesu yavuze mu byanditswe byera by'umwihariko ubwo yasezeraga ku bigishwa be agiye gusubira mu ijuru. Urabizi ko ibi bitabo by'ubutumwa bwiza Matayo, Mariko, Luka ndetse na Yohana yewe ndetse n'ibyakozwe n'intumwa ubona ko Yesu agenda abitangamo inshingano agiye gusubira mu ijuru. Matayo 28:19 aravuga ngo nuko mugende mu mahanga yose mubwirize abaremwe ubutumwa bwiza cyangwa se mubwirize ubutumwa bwiza muhindura abantu bose kuba abigishwa. Noneho iyo ni inshingano yabahaye agiye gusubira mu ijuru. Noneho muri Mariko 14 naho icyo gice kiri gusoza aravuga ngo nuko mugende mubwirize abaremwe bo mu mahanga yose ubutumwa bwiza. Mwigisha abaremwe bo mu mahanga yose ubutumwa bwiza ngo uwizera akabatizwa azakizwa, utizera azacirwaho iteka. Abaha n'ibimenyetso bizagumana nabo. Yego. Noneho wagera muri Luka 24 aho naho ni naho turi buze gutinda. Ariko noneho Yohana. Yohana 20:21 ngo abahumekeraho ngo nimwakire umwuka wera ngo arababwira ngo abo muzabarira ibyaha bazaba bibabarirwe arabatumye. Noneho ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 8 ngo icyakora muzahabwa iki imbaraga umwuka wera nagira gute namanukira muzabagobo kumpamya Yerusalemu yose ni Yudaya ni Samaria no kugera kumera y'isi. Noneho rero reka nsome muri Luka 24 Luka niho ntasome ni naho ntavuze kuko niho hagiye kuduha doctrine ebyiri umuntu wakijwe agomba kuba afite agendana zigura n'icyo Yesu yifuza.
Luka 24 umurongo wa 45 ndetse n'uwa 46 ndetse n'uwa 47 noneho nsoze kuri 48. Ngo maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Abungura iki? Ubwenge. Kugira ngo bamenye ibyanditswe. Bibiliya mfite Yesu ataguhaye ubwenge ntabwo wagira gute, ntabwo wayimenye. Nicyo kintu cya mbere yakoze rero mbere y'uko agenda yaravuze ngo nuko abungura ubwenge. Kugira ngo basobanukirwe n'iyi Bibiliya. Arangije ababwira ibyanditswe muri iyo Bibiliya bazigisha. Ati niko byanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu. This is the doctrine of salvation. Ni kuvuga ngo iyi ni doctrine ya mbere abahaye. Yanditswe mu byanditswe ati niko byanditswe. Yuko Kristo akwiriye kugira gute? Kubabazwa no gupfa no kuzuka ku munsi wa kangahe? Wa gatatu. Ubu ni bwo butumwa bwiza. Nuko uvuga ngo iyi doctrine umuntu witwa ngo yarakijijwe ariko akaba atarizeye ibi ntabwo yakijijwe. Byanditswe mu byanditswe ko Kristo yagombaga kuza, Imana ikaza yambaye umubiri, ikambara umubiri w'abantu, ikabazwa ikanageragezwa ariko itigeze ikora iki? Icyaha. Kandi bikageraho ikanajya ku musaraba ikagira gute? Igapfa urupfu rw'abagome. Ariko ku wa gatatu ikagira gute? Ikasuka. Icyo ni ikintu nibwo butumwa bwari ku mutima wa Petero na Yakobo na Yohana n'izindi ntumwa. Nibwo butumwa bwari ku mutima wa Pawulo. Nibwo butumwa buri ku mutima wanjye, nibwo butumwa buri ku mutima wawe niba nawe koko warakijijwe. Noneho n'undi muntu udukurikiye, nibwo butumwa buri ku mutima we niba yarakijijwe. Yuko mu byanditswe yabumbuye uhereye mu itangiriro abona Imana yigira umuntu ikaba mu isi idakora icyaha kandi ikageragezwa muri byose, ikababazwa rwose ariko ntikora iki? Icyaha. Ikaba tempted ikageragezwa na Satani ariko igatsinda. Hanyuma iyo Mana ikaba yari yambaye umubiri w'umuntu witwa Yesu. Ariko iyo Mana bikageraho igatanga uwo mubiri uwo muntu witwa Yesu ku musaraba agapfa, ariko ku wa gatatu akagira gute? Akazuka kugira ngo abe mwizera abatsindishirizwa. Bibiliya ikatubwira ku murongo wa 40 noneho na 7 mwumve doctrine ya kabiri. Kandi ko kwihana no kubabarirwa iki? Ibyaha. Bikwiriye kubwirwa abande? Amahanga yose mu izina rye, bahereye kuri Yerusalemu. Iyi ni doctrine ya kangahe? Ya kabiri. Iya doctrine iduha agakiza, y'Imana yambaye umubiri kaza mu isi kabaho igapfa ikazuka. Tumaze kumva ubwo butumwa bwiza, ariko si ubwacu gusa. Tugende tuvuge ko icyo kintu ukizeye ababariwe ibyaha, ariko si twe gusa, ahubwo dufite inshingano yo kubibwira amahanga yose. That is the doctrine of mission. Hari doctrine of salvation and the doctrine of mission. Salvation ni wa murongo wa 46. Mission ni wa 47. Nakarindwi. Noneho kuri 48 aravuga ngo nimwe bagabo bibyo. Nimwe bagabo bibyo. Nibyo niyo mpamvu muri Acts nyine mu gice cya mbere byakozwe niyo mpamvu ngo muzaba bagabo. Yari abizi muri Luka yaravuga ngo nimwe bagabo bo kujya mu mahanga ngaha. Yo, mu gice cya mbere twabonye amahanga icyo ari cyo. Nuvuga ngo nitujye muri ba bantu tubabwire yuko kubabarirwa ibyaha, kwihana no kubabarirwa iki? Ibyaha bikorerwa mu Mana yiyunze n'abantu yambaye umubiri wanjye wa Kristo, akaza akaba mu isi adakora icyaha, ariko imyaka ye yose akageragezwa muri byose ariko ntiyigera akora iki? Icyaha. Ariko noneho ubu utarigeze kumenya iki? Icyaha. Nk'uko urwa kabiri rw'Abakorinto 5:21 yavuga, Imana ikamuhindura iki? Icyaha ku bwacu, kugira ngo natwe abamwizera duhinduke gukiranuka kw'iki? Kw'Imana. Ngo byageze aho
mu gihe gikwiriye gisohoye amaboko y'abagome agira gute aramubamba ajya ku musaraba arapfa n'acyaha yagize gute yakoze ariko nubwo yapfuye urupfu ntirwamuheranye kuko n'acyaha cyari muri we kubera yuko urupfu rufata mu cyaha rukakugumana ariko we rwabuze ahantu rufata nuko rero ruramurekura supaguru y'urupfu ifata mu cyaha ngo yewe warupfuwe ngo kunesha kwawe kuri he ururubori rwawe ngo ururubori rw'ibyaha ngo icyaha ni ngo ururubori rw'urupfu ngo kandi imbaraga z'icyaha ni amategeko ngo Imana ishimwe kubidukiza ku bwa Kristo nubwo ngo rero icyaha kiraza kigafata doko urupfu ruraza rugafata simaku y'urupfu n'icyaha ruhita rufata rukakugumana niyo mpamvu bapfuye mbere nubwo bizeraga ntawazukaga kubera yuko yego bari barizeye ariko bari bafite icyaha muri bo noneho rero bagombaga kuzuka ariko utsinda urupfu n'icyaha abonetse noneho rero uwo nguwo utsinda urupfu n'icyaha yarazutse ngo azukana n'imirimo n'imibiri y'abera ngo babonekera benshi mu murwa ariko yesu ni igitangaza noneho ngo bazutse ngo babonekera abantu i Yerusalemu bibiliya ikatubwira ngo rero uwo iyo doctrine of salvation ni ukumenya uwo wapfuye ariko kwa gatatu akagira gute akazuka tujya kubibwira amahanga bo yose rero tukagaterega mwababariwe iki ibyaha nimwihane mwizere uwababariye iki ibyaha kubera iki kuko agakiza kabonerwa muri uwo ngo wababariwe iki wababariye ibyaha kuko Yohana 1:29 avuga ngo 27 kugera 29 avuga ngo dore ntama w'Imana ukuraho iki ibyaha by'abarizi ruka 1:77 77 harava ngo no kumenyesha abantu ngo iby'uwo mwana w'Imana ngo yuko ngo agakiza ari ukubababarira iki ibyaha Nuvuga ngo twese twari abanyabyaha ariko yatubereye agakiza kuko kumwizera ukizera gupfa no kuzuka ubabariwe iki ibyaha kubera iki kuko Imana impamvu yamutanze ku musaraba ngo apfe nuko Yesaya 53 yari yaramuhanuye ngo Imana ngo ifate igihano kiduhesha amahoro igishyira kuri we kandi n'abaroma 8 biravuga ngo abari muri Kristo Yesu ko ntateka ngo kubera itegeko ry'uko ubugingo wo muri Kristo ngo ryatuba twitegeko ry'ibyaha n'urupfu ngo kuko iby'amategeko yananiwe kubw'intege nke za kamere yacu ni Imana yabisohoje ubwo yatangaga umubiri wa Kristo kuba igitambo cy'ibyaha icira iteka ibyaha bya kamere cyo ni ikintu gikomeye niba ngo Kristo yagiye ku musaraba kugira ngo Imana icire kwiteka ibyaha bya kamere yanjye mu mubiri wa Yesu niyo mpamvu iyo mwizeye ubwo simba gipfuye mpita nk'umutagatifu nitega mbibwira abantu nitega mbibwira abakatolika bavuga ngo ndi umutagatifu ndi intungane bati ibyo ni uku ukabya ati twebwe keretse uwapfuye niwe ndavuga ngo uwapfuye ni uwo mu bigira hari n'igihe apfa ari umupagani mwe mukabimugira ariko jyewe nabigizwe n'Imana kubwo kwizera biri batora abanyaroma ngo Imana ngo yafashe ngo utigeze kumenya icyaha ngo Imana ngo imushyiraho ibyaha bya muntu ngo kugira ngo muri we duhinduke ubutungane bw'Imana n'igitangaza pe umuntu agahinduka intungane yambaye inyama n'amaraso oya ubutaha uzakubwira ngo babigire wapfuye uzababwire ko nayo wapfuye nanjye napfanye nawe niko biri tubwire ngo nabambanywe nawe ngo ariko ndiho ngo nyamara sigiriho ni Kristo iriho muri byo ngora byose ndiho mu mubiri mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira iyo mission nuva ngo iyo tumaze kwizera ubwo rupfu dukuweho ibyaha duhindutse abera n'abatagatifu n'intungane n'abakiranutse ibyo byose ni amagambo amwe abera ibiri katubwira ngo tuba duhawe mission yo kujyana iyo nkuru mu mahanga duhawe mission iso ni ijambo ry'Imana henshi ajya atandukanye kubamwizeye yerekana ko bavukiye kuba abana b'Imana ikindi mu masezerano bafite aravuze ngo nubwo ngiye nzagaruka mbajyane mujye kubaho nzaba mu mazu meza nabateguriye amen noneho reka twinjire muri ubu buryo bwo kuzigaruka kwa Yesu Kristo yego Yesu Kristo ujya azagaruka nubwo Celestin yizeye ko Yesu ari umwami n'umukiza akamwiringira akazera ko yapfuye akazuka kandi akamutsindira byari byaramunaniye ariko nanone hari ibindi byiringiro bivuga ngo aho nzaba namwe niho muzagira gute namwe niho muzaba uku kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo donc kuzagarukira abandi kuzagaruka ryari donc kuriho kubera abandi okay reka dusome ijambo riri muri Yohana igice cya 14 yego
umurongo wa mbere ndasoma ibyanditswe bitandukanye ariko ndaba ngambiriye kugira ngo ngaragaze uburyo uyu wagiye ari na uzagaruka donc aduhaye mission yo kuba turi gukora ariko azagaruka ariko azagaruka nakoze reka kandi azagaruka je kutujyana tuze kureba ne hazaba tujyana turebe nana agaruka abazajyana bana bameze bati yego umva 14 abazasigara bazasigarana nani yego kuko hari nabagira ngo nta uzasigara nabwo azajyana bose bibiliya iravuga muri 14 Yohana 14 umurongo wa mbere imuhagarike imitima yanyu mwizere imana nanjye mugire gute munyizere mu rugo rwa data harimo amazu menshi iyaba dahari mba mbabwiye kuko ngiye kubategurira ahanyu kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane iwanjye ngo ahundi namwe muzagire gute muzabeye nzagaruka ngire gute mbajyane iki kintu nsomye Yohana 14 umurongo wa mbere kugera kuri gatatu yego iki kintu imana ifasha abantu bacyumve yego ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka ngire gute mbajyane ubwo Yesu aza bwa mbere haraho yaraturutse yego arangije atubwira ko aho anaturutse nabwo turagerayo ariko ni mu rugo kwase ariko aje gukwa umugeni yego ariko uwo mugeni akoye azagaruka ngire gute amujyane ubundi umukwe n'umugeni umukwe arahaguruka akagenda akajya kurandagiza yamara kurandagiza umugeni bemeranije ntagahita mujyana uwo munsi ahubwo asubira iwabo akajya gutegura aho bazaba gategura inzu agategura byose agategura uburyo azatunga umugeni we byose akabitunganya yarangiza akazagaruka akagira akajyana umugeni burya na se ntagabaza umugeni we n'urugero ntanze urugero ko Imana yizi byose ariko muri iyo sante yo mwisi papa w'umukwe amenye umugeni ari uko umukwe yasubiye kuzana umugeni wakamuzana mu rugo rwase bibiliya iravuze iki iravuze ngo the same to Christ and the church yaraje ararambagiza yego aranakwa atanga inkwano ku musara bigorogota inyabihanga yego arangije asiga mwuka wera kugira ngo agumane n'umugeni amutegure amutunga amukuza inkwano yego yishya yego nugupfa yego yego nyine yatanze inkwano yacunguye umugeni we nye yamuguza amaraso nye abakuruse igice cya mbere ngo yaducunguje amaraso ngo duhabwa kubabarirwa ibyaha byacu rero wirika tugira ngo amaze gukwa iyo nkwano yemewe yahawe na se amaze kuyikwa abwira umugeni bati humura nubwo ngusize ahantu hababaje hari ibintu bibi bidasa n'ukusa nyine uri mwiza ariko nturuwize ariko do not let your heart be troubled imitima yanyu ye guhagarara munyizere kuko mwizera data wanyohereje muri mwe ubu ni bwo bugingo buhoraho ko bamenya data n'uwo data yagize gute yatumye ni munyizere rero mwizere data munyizere dore kwa data hari amazu nzagaruka wumva iki kintu rero ubu kugaruka kwa Yesu muri iri somo biraza kugaragara ko hari ahantu Yesu azaza gutwara abo yacijije akabatwara bakajya kunezerwa iyo dusomye Abatesalonike reba Abatesalonike igice cya 4:15 naho tuhasome kugira wenda tuze gusobanura ari uko tumaze kugera nk'ahantu nka hatatu tumaze gusoma haranditse ngo Abatesalonike igice cya 4 kugeza ku umurongo wa 15 iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza kukuza k'umwami tutazabanziriza na hata bagize gute abasinziriye kuko umwami ubwe azaza amanutse ava hehe mu ijuru arangurira ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kugira gute
kuzuka maze natwe bazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami wacu nuko rero mumaranishanye umubabano kubwirana ayo magambo urumva ko hahantu Yesu yavuze ngo nzagaruka ngire gute mbajyane na Pawulo mwihishuri rwaravuze ngo hari ahantu tuzasanganira umwami ahantu ndi kuvuga rero nta munyabyaha uri hano nta munyabyaha uri kubwirwa hano iri shamba rizaduhamagara tukazamuka ntago riri kureba aba bantu tubwiriza ubutumwa bwiza bakanga nuvuga ngo ni ijambo ni nkuko Pawulo Yesu we yabwiye abantu ngo nimuhumure nimuhagarike iki imitima ngo mwizere Imana nanjye munize ngo mu rugo rwa Data ari yamaze ngo nzagaruka ngire gute mbajyane none Pawulo nawe aravuze ngo nyamara rero mumenye ko hari igihe impande izagira gute abapfuye ariko bamwizeye babanze gukanguka ariko natwe abamwizeye tuzaba tukiriho ntabwo abataramwizeye bazabimenya hazahindurwa abamwizeye bakigize gute bakiriho ngo twisange abapfuye bamwizeye natwe abakiriho tumwizera twahinduwe ngo tugende ngo reka nsome wumve mu Baroma ngo ni mu kanya ngo nk'ako guhumbya urwambere rw'Abakorinto 15 urwambere rw'Abakorinto 15 wumve noneho igice cya reka nsome nkoresheje iyi device ndabona ariyo iri kumfasha neza Abakorinto ba mbere yego kane 15 yego Abakorinto ba mbere kane 15 no abakorinto ba mbere 15 umurongo wa 51 abakorinto ba mbere 15 umurongo wa 51 dore mbamenera ibanga ngo ni ibanga mbamenera iki ibanga ntituzasinzira twese ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato ndetse mu kanya nk'ako guhumbya ubwo imanda y'imeruka izagira gute izavuga imanda izavuga koko abapfuye bazurwe ubutazongera kubora natwe tugire dute duhindurwe Imana ishimwe nuba ngo hari ikintu kiri kuba hano abantu batumva neza ntabwo umupagana azahindurwa ariko none se umuntu utarizeye azahindurwa none si imbaraga imuhindura none si ijwi ryo amatwi yumviye impanda yarayafite ariko Imana idufashe abantu bakira inyigisho mugabo witwa Yohana yaranditse aravuga ngo bakuru yego ubu turi abana b'Imana ngo kandi uko tuzamera ngo uko tuzamera uko tuzasa ntikurerekana ariko hari ikintu tuzi nuko niyerekana dore uko azabaza ngo niko tuzasa ngo uko tuzamureba uko ari hari umuririmbyi waririmbye ndetse na Pawulo yarabivuze ngo uyu munsi ngo mu rugendo ngo ntabwo nabimenya byose ngo ariko nziko nzabimenya mu rugendo ntabwo nabimenya byose ngo ariko nziko nzamenya none undi muri ibyo aribe ngo nibwo nzakumenya ukunzi mukiza niba ngo uyu munsi hari ibintu tutarumva n'abari abizera bose kuko nabatubanjirije witwa Yobu ari ibintu tugenda tumenya igice ariko ngo munsi ngo nzamumenya uko namenywe rwose nzamumenya rwose nzakumenya we nzakumenya Yesu noneho rero ahangaha uyu mugabo aravuze ngo habwa bibi bya buri wese ahubwo ngo ni babandi Yesu yavuze ngo nimuhagarike imitima yanyu nijya torero rye ni babandi bizeye ubutumwa bwiza ngo hari igihe kizaba nk'umukanya ko guhumbya handi vuga ngo abasinziriye bizeye babanze kuyumva nuko babandi bapfuye ngo barebe hari igihe abantu bagira ngo imanda izavuga nk'uko umuntu nka bya bintu bavuza umwaka ugiye kurangira hari igihe abantu bagira ngo imanda izavuga nk'uko biriya bintu bivuzwa bagi kurasa umwaka bimera bakagira ngo imanda izavugira hano kuri convention cyangwa muri Amerika tubona ibintu igihe cya covid abantu banyuzaga ikimodoka kiri kugenda gifite mikoro mu muhanda kizenguruka cyose bakagira ngo ni kuri imana izavuga reka da oya ari je bumva ngo ni ijwi rya Mariya ikukomera iti gisisi bagahita bati buriya rizavuga na vuvuzera y'abafana ba banuza ariko ni igitangaza bibiravuze ngo nta muntu
utizera uzumvirijwe. Bibiliya yavuze ngo ngo hazabaho ko abapfuye bizera ariko bazabanza kumva. Noneho ngo ariko ngo natwe azabakiriho tuzumva. Ngo ariko ngo duhindurwe. We be transformed. Ngo duhite duhindurwa. Niduhindurwa ngo mu kanya nk'ako guhumbya. Ngo tuzabona imibiri ipfa. Pawulo yavuze ngo kuko iyo umubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora, n'uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa. Ngo tuzabona duhinduwe iyi mibiri ibora ipfa yumva ibi byo mu isi ibihindutse nko mu kanya nk'ako guhumbya, ngo twibone mu kirere. Ni igitangaza, shimwa Yesu. Noneho ngo tumusanganire ku bicu. Yego. Ngo tubane nawe ubuziraherezo. Reka noneho twibaze iki kibazo. Ese mu by'ukuri uku kuzamuka kuzazamura bose? Reka twibaze mu by'ukuri Robert n'abadukurikiye. Uku kuzamuka. Numvise bwari abantu badutse bari guhakana kuzamuka kwitorera. Bari guhakana inyigisho yo kuzamurwa. Bari kuyihakana rwose bivuye inyuma ariko zariko abantu mana yanjye. Ni igitangaza pe. Satani ni umugome. Noneho ugasanga none uku kuzamurwa kwitorera urumva ari bose. None se urabona hano bibiri bivuze ngo bamwe bazazamuka ngo abandi ngo basigare bari mu muriro. Ntabwo ariko bibiri bivuze. Turaza kubona igihe cy'umuriro. Ahangaha bibiri bivuze ko tuzazamurwa twebwe abapfuye bizeye n'abazaba bakiriho bizeye tuzahindurwa tubone turi kumwe nawe mu bicu. Ariko ntabwo hano ntabwo bibiri iri kuvuga ngo abanyabyaha, ntabwo hano bibiri ivuze umunyabyaha. Rero reka turebe. Ariko nkunda ijambo ry'Imana Celestin rivuzuye ndavuga ngo abanjye bafite ikimenyetso n'abacimanzi mu biganza, ijwi ryanjye iyo mvuze bararyumva, nabo iyo bavuze ndabumva. Naba ngaba rero urakoze. Ni ukuvuga ngo rero ari amagambo yose twasoma ari kuvuga ikintu cyitwa itorero. Ari kuvuga abapfuye bizera cyangwa bazaba bakiriho ariko bageze gute bizeye. Abo bantu bibiri iri kugaragaza ko hari ahantu bazajyanwa. Ngira ngo tujye twumva hari ahantu bazagira gute bazajyanwa ahantu isi itabizi itanamenye ko ntabwo umunyabyaha azahindurwa. Hazahindurwa uwizeye. Kandi biri katugaragariza ko hazabaho guhindurwa no kuzamurwa. Ayo magambo abiri ari kubwira abakijijwe. Yaba bapfuye bakijijwe bizera, yaba n'abizera bakiriho. Noneho rero reka turebe Abaroma 11:25 ngo bene data kugira ngo mbamenere mutabona uko mwirata, ndashaka ko mumenya ibyiri banga. Abisirayeli bamwe banangiwe imitima ariko si bose, ngo kugeza ubwo abanyamahanga bazinjira mu itorero bakageza ku mubarushyitse nibwo abisirayeli bose bazakizwa, nk'uko byanditswe ngo umukiza azava i Siyoni azakura muri Yakobo kutubaha Imana. Hajemo ngo iri torero ni abanyamahanga Imana irimo irahagakiza kugira ngo nihamagara bazitabe. Baba ndi twavuze mu gice cya mbere. Bibiliya yavuze ngo mubwirize abantu bo mu mahanga yose mubahindure kuba abigishwa. None biravuze ngo abo banyamahanga Imana irimo irabinjiza hehe mu itorero kugira ngo nabo bazumve iyi mpanda. Ibi bizaba ryari? Ndagira ngo dusobanure neza. Tugiye kwibaza akabazo kavuga ngo ese ibi bizaba ryari kandi itorero rizazamurwa ryari? Ndabanza nsome ijambo ry'Imana riri mu byahishuwe. Reka nsome ijambo ry'Imana riri mu byahishuwe igice cya gatatu umurongo wa 10 kugira ngo nsobanure ngo ibi bizaba ryari kandi itorero rizazamurwa ryari kandi nyuma yo kuzamurwa ku itorero bizagenda bite. Dore reka nse nuvuga wandikire marayika w'itorero ry'i Philadelphia utuwera kandi ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi ukingura ntiyagira ukinga kandi ukinga ntiyagira ukingura. Aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe
dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye kandi nta ubasha kurukinga kuko ufite imbaraga nke nyamara ukitondera ijambo ryanjye ntiwihakane izina ryanjye dore nguhaye bamwe mu sinagogi ya Satani biyita abayuda nyamara atari ahubwo ari abanyabinyoma dore nzabahata kuza bikubita imbere y'ibirenge byawe bamenye yuko nagukunze cyo kugerageza kigiye kuza mu bihugu bingahe byose kugerageza bari hehe abari mwisi iyo ushatse kuvuga rero ko umubabaro Yesu yavuze ngo warebaga uwisirayeli gusa ukibagirwa ko hari igihe kizagerageza abari mwisi bangahe bose kandi mu bihugu bingahe byose ariko imanika mu mahanga yose ariko imanika bango ico gihe nzakirinda umuntu witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye ngo umurage witorero itorero hari igihe imana izaririnda icyo kintu n'icyo icyo kintu utacyumva rwose ugashaka kubizana mu bwenge bwawe ushaka kuyobereza abantu mu bwenge bwawe oya mu mbaraga z'amakuru kirya ubonye yavuze ngo noneho babandi bavuga ngo ngirya Yesu yavugaga ngo byabaye ngo muri kiriya gihe ngo cyo kurimbuka kwa Yerusalemu ndabyemera muri kiriya gice cya twabonye cya 24 hari ibyo Yesu yavugaga byabaye ariko ndagira ngo tujye hano mu byahishuwe umbwire iki gihe Imana yavuze izarindira itorero kizaza kugerageza bari mu isi bangahe bose bari mu bihugu bingahe byose icyo gihe ngo Imana ngo ikavuga ngo nzakikurinda kubera yuko witondeye ijambo ryo kwihangana none z'icyo gihe naga abantu bacyumva di nagomba kuba ari umubabaro ukomeye uzaza mu isi ukagerageza abantu bangahe bose ukagera mu bihugu bingahe byose mbese icyo gihe Imana ikagihisha itorero aho niho tuza kubonera tukabona ko hari akaga kazinjira mu isi kakagerageza abari mu isi kakababaza abari mu isi ariko Imana yabanje guhisha itorero yari kuye hehe mu isi voilà aho rero niho hagiye gutuma twongera gusoma no kuvuga ngo Bibiliya iyo iri kutwigisha iri jambo ry'Imana itwereka ibyiringiro by'umugisha itorero rifite ariko ikanatwereka n'ibibazo abatari mu itorero bafite bahora bahagaritse iki imitima iyo tuvuze ijambo gito ngo kugaruka kwa Yesu ngo no gukora Pantekirisito ubona abantu bahagaritse iki umutima cyane ariko cyane abahagarika umutima ni abatizeye cyangwa se ni abanyedini ariko batageze kuri Yesu reka nongereho akandi kantu yego hari ijambo riri mu byahishuwe ibice 14 umurongo wabo wa 4 mvuge abo bana bari yego avuge ngo abo nibo batandujwe n'abagore kuko ari abari abo nibo bakurikira umwana w'intama hajya hose yego bacunguriwe mu bantu kugira ngo babe umuganura ku mana no ku mwana w'intama babumvishije abo uwo ni umugeni wa Kristo bamwumvise ariko iyo description y'icyo cyanditswe kuvuze urumva ko ni umuntu utarandujwe n'iby'isi ni umuntu utarandujwe n'abandi iyo tuvuze ngo maraya cyangwa se ngo umuntu wandujwe n'abagabo cyangwa avuye ku mugabo umwe akajya ku wundi tuba turi kumininga ngo ni Babuloni urumva Babuloni yo igira abagabo benshi usanga hano umuntu akaba afite amasezerano menshi umuntu akaba afitanye isezerano akavuga ngo akorera Kristo ariko ukabona n'ibigirwa Imana nabyo arabikorera n'izindi Imana n'amategeko kwa hakaba ariko n'abantu batandujwe n'ibyo bakiriye uwo bita Kristo bamubera umugeni wabyumvise bamubera umugeni ntibagirana irindi sezerano n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose baravuga ngo tuzakorera uyu nguyu kugeza iteka ryose abo batiyandurishije indi nyigisho z'ibinyoma abo bakiriye gukiranuka kwa Kristo ibishura byayo bimeseye mu maraso abo bazima kandi bera Bibiliya iravuze ngo izabarinda igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu isi kizagerageza abo mu bihugu bingahe byose kandi bari mu isi hose umva hano ibyiringiro by'umugisha rero itorero ritegereje bivugwa muri Tito
igice cy'akabiri murongo wa 13 ngo ni ibyiringiro by'umugisha niyo mpamvu twerekwa kuvuga ngo ati Kristo ngo araje ngo ubu mayi kurocipu ngo zigiye kuza ngo mu mitwe y'abantu ibyo ngiye rwose nizishake zize hari uburyo ijya kumva umuntu w'umuturage wo mu cyaro ahantu ngo mayi kurocipu ngo ziraje ngo mwirinde nigeze mbaza umukecuru ntabwo umukecuru ni umuntu umwe wamucara ahantu kure niyo mvuga ari kuma videwo ngo yabonye ngo kuri YouTube ngo bamubwira ngo microchip ngo ziraje ngo mwirinde ndamubwira nise wamenye gukiranuka kw'Imana no gukiranuka kw'abantu wamenye no gukiranuka kwa muntu wamenye igitambo cya Kristo wamenye uburyo umuntu akizwa rimwe kugeza iteka ryose akaba hawa agakiza kadashira sanga ntabyaze ndavuga ko ibyo utabizi iyo microchip se yo uzayica ko ibyo utabizi ko numva microchip ahubwo yakugezemo ngo ikimenyetso cy'inyamaswa ko numva kikurimo araho Yohana yavuze ngo n'uyu munsi ngo bati Kristo ngo batangiye kugira gute ngo kuza ngo no gukora ubundi ati Kristo ari mu bice bitatu uwa mbere witwa Antikristo ni umuntu wese ushaka kwiyita Imana akavuga ngo ni njye Mana ni munsenge ni njye Mana cyangwa se agashaka gufata intebe Imana yicayeho akayimura akayigiriye akumva nyine niwe basenga uwo muntu wigize data wigize Imana wishyiriye hejuru ikintu cyose cyitwa Imana agashaka kwitwa Imana uwo ni Antikristo ariko uwo ni uwa mbere uwa kabiri witwa Antikristo ni umuntu uwo ari we wese urwanya kw'abantu bamenya Kristo mu yandi magambo akaba yigisha inyigisho iyo ari yo yose ashaka kurwanya ubu Kristo ni urugero hari nk'amadini ari mu isi aba ari gufayitinga n'ubu Kristo adashaka ko Kristo avugwa ashaka ko havugwa ibindi bintu ugasanga nka fight against y'abantu ugasanga no guhindura kwabo bifuza guhindura ubu Kristo ntibashaka guhindura umubudiste ntibashaka guhindura umuhindu ntibashaka guhindura umupagani ahubwo barashaka guhindura umu Kristo ngo areke aze kuri Kristo ngo ajye kuri iyo myizerere abo nabo ni Antikristo byo muri Jeux Olympiques ntibigeze bavuga kuri Isilamu ntibigeze bavuga ku bahindu bavuze ngo ibintu byose Yesu yagiye akora aba ari byo bashaka kugira gute guhindura barashaka kudestroying doko ubusilamu ntacyo batwaye ubuhindu ntacyo batwaye budisme ntacyo batwaye abasambana n'abatinganyi ntacyo bibatwaye ariko nuvuga igitambo cya Kristo bati no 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 nuvuga ngo uwo nawe ni anti Kristo ni umuntu wese udafitanye ikibazo n'ikindi kintu uretse inyigisho ya Kristo uwo nawe ni anti Kristo uwa gatatu wa anti Kristo ni nde ni umuntu wateruye igitambo cya Kristo ko aricyo gikuraho ibyaha akaba mu mutima we yizera ko hari ikindi cyamukuraho ibyaha kitari igitambo cyane cya Kristo agaterura intebe y'ubuntu bw'Imana akayikuraho we agashyiraho imirimo itegetswe n'amategeko agashyiramo ibikorwa bye agashyiramo kwirinda kwe ati njyewe nzajya mu ijuru kubera ijuru narikoreye nzajya mu ijuru kubera ibi n'ibi nakoze nzajya mu ijuru kubera kwirinda ibyaha doko ntabone Kristo nk'ubabarira ibyaha agatanga ubugingo buhoraho rimwe kugeza iteka ryose ahubwo akabona Kristo nk'aho ntacyo yamufasha aramutse ubwo atirinze iki ibyaha ngo akorere ijuru uwo muntu nawe yitwa anti Kristo niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo hari n'abatangiye kwaduka kuko nyine hari abantu bigisha ga ku ijuru rikorerwa hari abantu uyu munsi barahari ba Antikristo bigisha ko umuntu azajya mu ijuru kuko yabikoreye bigisha ko umuntu azajya mu ijuru kubera ibikorwa byiza bigisha ko umuntu azajya mu ijuru kubera imirimo yakoze bigisha ko umuntu azajya mu ijuru kuko yirinze ibyaha bigisha ko hari ibi n'ibi wakora ukemerwa imbere y'iki yima abakristo bizera ibyo bayobejwe n'inyigisho za Antikristo abigisha bigisha ibyo ni ba Antikristo n'uwigisha igitambo cya Kristo ariko akavuga ko kidahagije ati ariko kanagereka ibi agafata agakiza akavuga ngo ni agakiza hamwe n'imirimo byiteranije nibwo umuntu abona ubugingo uwo nawe ni Antikristo kuko agakiza ni faith alone
imirimo izicomekeye muri ya alone faith turabo yaremye iyo mirimo turemeye muri Kristo Yesu iza twamaze iza wundi mirimo niyo kugenderwamo niyo kugenderwamo twamaze kwakira faith alone twakira kwizera gusa kwa baguhagije ugakizwa hakindi kintu koze wundi kwizera ukabuhawe ijuru utari koreye ugasanga muri yo package harimo n'imirimo harimo mirimo yes iyo rero utagendeye muri iyo mirimo uko kwizera kwa Kristo gutara kwa reka mvuge n'undi mu antikristo abantu batagira ngo narindi gusobanura bo mu buryo butatu yego hari n'undi wa kane yego ukubwira ngo Yesu ni umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye ariko bagahita bavuga ati ariko nanjye ubwanjye njyewe ndi umutambyi uri kumva igitambo cye ntigihagije yego ibyo Yesu yakora aba nyine ni babandi bicaye ku ntebe ye bagashaka gufatanya nawe bagashaka gufatanya nawe gukiza abantu uyandi magambo nabwo ibyo yakoze bihagije mwongereho no kujya muza natwe muturebe uko mutaje ngo mutwaturire mutaje ngo mutubwire mutaje ngo tubaheje mukira mutatanze igitambo cy'ituro mutatanze ibinibi ibintu nk'ibyo ngibyo noneho ubona ati Kristo ni muri asanse ya gatatu kuko ashaka gufatanya na Kristo cyangwa arashaka kugaragaza ko Kristo bidahagije ari umwimura hari n'uri operare umwimura w'akaba Kristo adashaka kuba na musenga adashaka ari we dadi ko ari we mana hakaba noneho n'ubuza akazana na strategy zose zo gukuraho icyitwa imana zo gukuraho ubu Kristo adashaka ko ari usengwa uwo ni antikristo uwa kabiri ni umuntu urwanya ubu Kristo ibindi byaha ntacyo bimubwiye ibi ubundi buyobe ntacyo mubwiye niyo nivuga butumwa we yakora ryaba ryo kujya guhindura abakristo ngo bave mu bukristo bajye kuba bo mwidiniye cyangwa se bajye mu bindi bareke ubukristo abo bantu ntibarwanya ubutinganyi ntibarwanya ubugome ntibarwanya ibibi ntibarwanya andi madini arwanya imana cyangwa se ababudiste cyangwa abahindu cyangwa iki ubwa bikintu bafitanye ikibazo umwuka bahanganye nawo ni umwuka uvuga Yesu Kristo ni kristianisme abo nabo ni abantikristo gatatu nabo banyedini cyangwa se nabo bitwa ngo bari muri Kristo cyangwa ngo ni abakristo ngo barakijijwe ariko bakumva igitambo cye n'igihagije bakumva imirimo yabo ibikorwa byabo izo nyigisho abazitanga ni ba antikristo abizeye ibyo bintu nabo bizeye inyigisho ziturutse muri antikristo abo bose bamaze kwaduka iyo microchip iyo microchip waraza buri kwirinda microchip kandi ikuri mu bwo iyo microchip yagatanga tugatandatu n'icyo kimenyetso cy'inyamaswa kibarimo reka n'abantu tuberurire muri aba bose batatu tuvuze yego niho satana yazahita mu gutoranya umwe kibamba wabo Azaye bamwe atonye mu kaza none yishyiriye hejuru none we akaba wa wundi twaherewe wowe none akarwa gicitwa imana akaba w'imana nyi agasaba ko bamusenga ariko bibiri kavuga iki ngo icyo gihe icyo gihe kizaba kirimo nakaga komeye n'umubabaro ukomeye ngo umwami azakirinda umwami azakirinda abe azaba yabatwaye hahandi yagiye kubategurira mvuga ngo azabatwara umuntu ndwanya arabuca ndamusengeye umwanzi yamuyobeje ya ngibyo rero muhandimwe ni uvuga ngo wenda tunashaka twasoreza ni uvuga ngo dusobanuye uburyo abakijijwe by'ukuri Kristo azagaruka abatware kandi ntabwo azaba aje gutwara abanyabyaha azaja gutwara abapfuye bamwizeye n'abazaba bakiriho ariko bazahindurwa bakumva ibyo jwi yego bibiri katubwira ko reka nisha muri Imana rivuga neza seretse ngo ni watuza kanwa kawe yuko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza w'umuntu kwizera mu mutima wawe ko yagufiye uzakizwa kuko akanwa ariko umuntu yatuza agakizwa umutima akaba ari wonyizeza akabarwaho gukiranuka kwa Kristo twavugana so rero muvandimwe abo bantikristo batatu tumaze gusobanura n'ubu baratangiye ariko ngo hari noneho uzaza we kibamba muri bo ngo uzishyira hejuru yicitwa imana abo bajya bajijisha bakavuga niba inyuma yabo bakashyira background ariko noneho ngo hari icyo gihe rero ngo kizaba ari igihe kibi cyane ngo kizagerageza abo mu bihugu byose nabari mwisi bose ariko witeka ati wowe wanyemeye wowe wanyizeye wabazwa gukiranuka kwanjye nzakurinda icyo gihe
nitwongera guhura tugakora ikiganiro rero tuzakora tuzavuga tuzavuga nibindi tuzakora n'izindi episode tuzavuga niho niyo toro rimaze kugenda nicyo gihe kirabaye umubabaro tuzareba mu byanditswe ibiri kuba abantu bagurwanya rabca nabo urakubita imigeri ku muhunda uzonya tunabwira ukumeza zagaruka uriye cyane azonyera ariko wakubita imigeri ku mihunda birakuruhije rwose ntabwo warwanya rabca urimo urakubita imigeri ku mihunda umwami bagira neza reka dusenge yego turagushimiye uhoraho mana yacu haleluya yuko wakunze itorero ryawe kera ukaryitangira mwa ugatanga amaraso yawe ku musaraba yo ushimwe kugira ngo umuntu ukwizera ahabwe ubugingo buhoraho ndagushimiye cyane mwa wakoze ko waduhaye kano kanya kugira ngo twige ijambo ryawe yewe na mwene data Robert ndetse n'abadukurikiye kuri The Cure TV ndetse no kuri Yada TV mwami wa Yesu Kristo ndakwinze kugira ngo uzabane n'imitima y'abazakirira ijambo ryawe ubu butumwa dutanze uzabane n'imitima yabazabwumva.